Kahiye koko. Byiza ariko uzakore kofi undi amaso aragenda ikabura. Ugize ngo uzakore kofi urebe ko wabagira inama. Ese bose wageze gukora ikofi bisaba iki buriya? Fande ngiye buriya gukora ikofi n'ejo mu gitondo, n'ejo naba narangije kuyikora rwose. Okay, uzabagera nubikora. Ugize ngo mba narize kaminuza byaranze sha. What? Genda ukore ikofi. What? Bose uretse gataha nkwereke. Gerageza. Reka nze nkwereke gato. Okay. Mvuze ngo ikiganza nkwereke. Kudusifura turi abamotari wowe. Jesus is Lord. Aho wowe urashaka tuvugane iki? Ariko mureke mbabwire, murasuzugura mugasuzugura n'ingabo z'igihugu. Reka nza gutangira nimero se bagiye gusenga. Ariko ese wa mugabo wasubiye wowe bite byawe? Oya tugende, tugende ca. Ca ca. We sister hotel nk'igitunguru cya desaseka. Ese bite byawe? Hahiye koko. Saho mwabuze. Akundi we ninde wakuroze gukunda abagabo nk'urukiko? Wagira ngo nkunda abagore se. Agenda. Oya mbabara, njye Abo mbabara. bonye bose ni ukuyabuza no Ndamaze. Oya. Nuko wowe uzi ko batakwemera nyine. Njye mba nifitiye icyizere we. Ugize ngo Nakubwiye se. Genda ukore ikofi. Yewe kubera nayikoze reka njye kubareba nimero myiza. Ese warayikoze se? Inzu narayikoze. Kandi ndabyuka nyikora. Reka nkubwize ukuri cyumbiwe, sibyo? Kuvuga ngo ukunda abagabo ntibivuze ngo ibyo ngibyo ubonye byose bifata kugira ngo buri nawe ibyo bakubwira bakwanga. Wahita umenya buri uriya umusore udafite n'ipeti na rimwe uramukurikirana igikureba urabura gufata. Oh no! Byinshi ibi byose n'uyu nguyu ni we. Ugize ngo Yesu we. What? N'uyo wamuha iyawe twese tuba turi kumwe nawe. What? Jesus is Lord. Hey! Ni nayo kuri WhatsApp. Kandi murakoze. Sawa. Yesu we, indaya mbaya. Hello. Muze ndi mu rugo nagezeyo mu nsure. Mwihute. Kandi yambwiye ibanga kabisa. Kugira ngo kugira biba byanabikwemeye ni ugukora ikofi. No. Hari ikirimo noneho bisa nko ku cyumweru rwose wagiraga Imana ntibitatse igitanaga rwose. Ariko kiriya cyana ko gisa wagira ngo bakiremye ku cyumweru rwose gisa nko kubonana pe. Kofi buriya bosi kandi wanjye buriya wasanga we yarakoze imifuka ibiri. Njyewe ndakora nk'itatu hano ndacishamo akadodo kofi irahita yuzura akazayikora neza. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ishe uri mu biki? Yesu afande. Yeah, uri mu biki? Ndimo gukora ya kofi kabisa arishije kuri ba bana. Nanjye ubu ngubu Ariko man umutwe ni ishu ubwonko bwagiye mu matsinda. Iyo uje ujya wumva hari ikintu kirimo. Kirimo afande none se uri kubona ikofi babarishije bari abana njyewe nakoze imifuka itatu. Oh no! Naketse ko ushobora kuba warakoze ibi. Mbega umugabo. Ariko njyewe rero afande. Hahiye koko. Afande nawe tugomba kujya ahantu tubikura. Umva mbabwire. Njye ikintu ntabasha gukora. Afande ndamucundira mucundira. Yego we mwebwe muregukanire harukuruta. Cyemera bikuru. Ariko twanamusangiye. Tugende tunamukina. Ibyo byo ntibishoboka, njyewe reka mbanze nikurire hayanjye. Ugize ngo Noneho dufate gahunda. Ni wowe twarose. Indese None se ubundi noneho ngaho tujye mbere tujye guhangana nkwereke ku muntu agenda nka Umva mbabwire mwese, turi gupfa ubusa. Afande ubwe arihitiramo, yadutumije twese arihitiramo. Ubundi turi gupfa, muze tugende. Njye niba mutemera ko guhitamo cyangwa agahitamo njyewe, reka nisubize. Birayo nta kibazo, n'undi twaba tugabanyutse. Okay, ngaho nimugende niba turamutekereza. Nimugende, nimugende. Tugabanyutse. Nimugende sha, mbere ko muhingukayo. Uzi ko ziriya mbesere zigiye wana, uzi ko zitakinyiginga, reka njyewe mpangane nazo. Kora n'imiti ntibayifata. Yesu we, indaya mbaya. N'uyu nguyu ni we. Tubona nayo tubonye turamarana, tuhakura mu busambanyi bwacu. Mwese wagira ngo mwabimenye, boss wanjye babwiye ko nsigaye nanjye nayo ko nayikoze. Hahiye koko. Wagira mwabimenye none mwanaje cyangwa umuntu yayikoze kuko barabizana ye. Ugize ngo Reka burake, uriya fanda afite ikofi se? Ngo iki? Afande ngo afite ikofi? Muri iyi nzu ninjye njyenyine wakoze ikofi. Ugize ngo Ngo niwe wakoze ikofi ko bitakugaragara hose, ko ni ukwikina. Ugize ngo Mushatse kuvuga ko ari wowe uhaha muri uru rugo. Ntabwo bigusa pe. Njye none wari uzi ko ari nde? Ugize ngo Njyewe uhaha, none wari uzi ko afande ajya kubizana se? Ninjye uhaha nkanabiteka. Yesu we. What? Jesus! Reka mbabwire, ndabona kuza kuguma hano ari nko kugama ku mureko. Ahubwo ngenda abona ino kofi ya fande sha, umva ni hafi ya nayo pe. Uzi ko arimo gukoranya mu bunyobwa cyo turimo hano. Sha reka mbabwire, wa mugabo twaretse byinshi twari kwikorera. None se nibabana aratubeshya, niba abandi barisha ipeti. Reka mbabwire, kuguma hano ni nko gushingirira amashuri ndigende. Mwaherekana mugira Witwereke. Ese kugira ngo ndababeshya, kugira ngo se ngiye dore ngiyi, dore n'umufuka wa mbere, si nguyu umufuka wa mbere, si nguyu wa kabiri, dore nguyu n'undi ufite n'indi ku ruhande, si ngiyi nyine, si ngiyi, dore ngiyi. Oh my God. Gumana ikofi yawe. Mikadoga, abashitsi banjye bari Bose bigendera kuri sofa. Kubera ko bageze kutambwiye ko bahari. Nese ko baje mbabwiye ko nakufite kandi nayo ifite byose, niko nakoze ejo bundi rero bahita bagenda afande. None se Injiji wa muginga. Iyi niyo kofi nakubwiye. Abicucu. Afande si ngido ni imifuka, dore isuku afande. Ntabwo iki gisirikare warize wa muginga. Iyo niyo kofi twavuze. Shingwe namujije kuva nabo. Ikofi nakubwiye ntabwo ari iyo ngiyo, ni ikofi ni amafaranga. Wazanye ibikarito se ubona ari byo? Afande amafaranga ariko kofi ko ugenda ubihuye afande, ubwo se ari njye nawe ninde wize? Banki nawe ntabwo ari ibyo. Amafaranga rwose afande. Singusanga mbwa. Oh shit!